Nongeye kuza ngo ngushimire kubw'imbabazi n'urukundo rwawe udahwema kunyereka amanywa na nijoro. Ngushimiye ko wabanye nanjye ukandinda umunsi wose watambutse. Si uko ndi mwiza cyangwa kuko hari icyo ndusha abandi, ahubwo ni kubw'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe. Akanya nk'aka ngaka rero, Data mwiza, ndagushimiye, uhererwa icyubahiro kuko uri Imana isumba byose. Nkuragije n'ibiri imbere rero, Data mwiza, kugira ngo ukomeze ubane nanjye, ube mu ruhande rwanjye, ngende impande zose, iburyo, ibumoso, imbere n'inyuma, aho ku kirenge cyawe mpashinga icyanjye. Uyobora intambwe z'ibitekerezo byanjye, umutima wanjye.